ntabwo bibaho ibi bintu. Umwana wa mama ndetse ubundi akora iki? Ubundi ajugunyira umwana we njye nakugiriye kugisa wongeye kwijugunyira umwana namugiriye ku gise ndamwonsa nanjye kumva ibyishimo by'umwana nanjye narabaye umubyeyi none mama agiye gutuma njugunya umwana wanjye mujugunye oya ntabwo bibaho oya ntabwo nakwijugunyira umwana none si uko nta merekezo naho kujya mfite naho kumujyana mfite oya mana oya mwana wanjye ntabwo namushukuye ntabwo umwana wanjye nawe oya mana ntabwo nshaka kujugunya umwana wanjye mamerekezo umujugunya umwana wanjye kubera mama oya ntabwo mujugunya n'ukuri ikibondo cyanjye kamfata umwanzuro kangenda akomana uzandindira umwana basi ahantu hari amahoro ndamushyira niyo mwana wanjye ngiye kumujugunya ngiye kuva mu maboko y'uwakubyara ntabwo byakunda umwana wanjye ndagushyira umwana wanjye ntabwo umurekura ntabwo ndekura umwana wanjye bazana umutekano wanjye umwana wanjye ntabwo byakunda mama wanjye niwe utumye wumva mu maboko njye mama wawe nta ruhare mbigizemo ikizaba cyose aho uzakurira uzambabarire kuko njye nta ruhare mbigizemo kugira ngo wujugunye kugira ngo mama abone amahoro sibyo ngabanyirizwa no gutotezwa ariko nta ruhare mbigizemo umwana wanjye ndasiga umwana wanjye aririra hano hantu nta kirengera afite oya ntabwo kanikomeza mvuye mu maboko ariko ndagukunda icyizere cy'umutima wanjye ndagukunda ndagukunda mwana wanjye ndagukunda ntabwo nkutaye kubera kunkwanga musize hano kugira ngo ubone amahoro kandi Imana yakumpaye
nawe urabibona ko nta ruhare mbigizemo, izakundindire ikumera ubuzima cyo mwana wa tuzongere kubonana, nta ruhare mbigizemo ngiye mama wakubyaye, kandi nabwo ntabwo nari kugukuramo, ntabwo nari mbizi neza ko niba ari wowe wenyine mfite mu nda yawe. Oya mana ntabwo wabyemerera ibintu. Bayi ndagukunda n'umutima wanjye wose, kandi nzaba nkukunda nka mama wakubyaye. Umwana wanjye bayi. Umwana wanjye musigiye nimurakira kinani. Oya ntabwo byakunda, asubire inyuma ajya kuzana umwana wanjye akajya kumuzana. Umwana wanjye namugiriye ku gise, umwana wanjye naramwonyeje, uzamutaye gunsura nde, uzamutaye musigiye nde. Ntabwo byakunda, ajya kuzana umwana wanjye, ajya kuzana umwana wanjye.